Ako yari umugore. Yende nibigomora ngo amafaranga ya ntera ayo araza kwigwaga serivisi ya mukabari cyane abana banjye baburara. Ni mu masaha y'umugoroba turi mu isantere izwi nka Rompo iri mu mudugudu wa Vunga mu kagari ka Kigoma mu murenge wa Jarama mu karere ka Ngoma. Mu kabari gahari harumvikana urusaku. Muri ako kanya abagore babiri basohotse bafatanye mu ijosi ari nako inkweto bakuyemo ngo barapfa umugabo, ariko Ingabire Diane wiyemerera ko ari indaya we yemeza ko bose bamufiteho uburenganzira. Bamwita Shizirungu Emmanuel ni umugabo wanjye namwemeje 100%. Uwo mugore ni uwa mbere bashakanye bafitanye abana babiri ngendisha reke ariko ninjye agaciro bitewe nuko namusuzugura njyewe ndi indangamirwa. Urasanga umugabo wawe mu kabari ukamwandagaza ushinzwe iki ushingiye kuki warasezeranye umugabo wanjye se namuzanye muziritse cyangwa yarizanye icyo yabuze ku mugore we nicyo yanasanga akaba cyabasa sukazi impamvu twese turindaya ari njyewe ntago nasezeranye na Shizirungu, ari uwo mugore niyasezeranye na Shizirungu. Twese ku mugabo wacu nta gaciro dufite. None ubu rero size ngizi pati ya pombe mazi yote turi kumwe. Iki pati ya pombe mazi yote turi kumwe. Njyewe na Shizirungu Emmanuel umugore arahindukira abona ninjye kizigenza aka muhata urukundo James. Shizirungu Emmanuel nzara umuhata paka ndekeraho Yuko mukagira imana iki gitondo ko yatanga ijambo rimwe.